buriya satani yarwaniye mu nsengero mu Rwanda kandi icyo yaragambiriye ni ukwirukanamo ka kadoze gato kazana ubugingo mu muntu. Nta kindi kintu kibabaze shitani by'amakaro, iby'imiziki, by'amakositimu, iby'imishahara ntacyo bimurebaho. Arashaka ko mu rusengero niba mu rusengero harimo ubutumwa bungana gutya, arashaka kugira ngo ikinyabutabire gikorera mu rusengero gituma umuntu abona ubugingo akakira Kristo kivemo kigenda. Asige mujyayo muririmbe, mubyine, mubahirize imihango y'idini, mutanga amaturo n'ibindi, mutahe ariko nta bugingo bufite. N'abandi binjiye baze gutyo, amadini agira abantu amamiliyoni, ariko icyitwa ubugingo bwo idini ritagishobora kugira ijambo ry'ukuri. Nicyo shitana. Ariko ntabwo Imana ishobora kwemera ko nyine triyomfare ni y'ifarashi y'uwambaye ibyera kandi ufite inkota igomba kunesha. Amen. Atorero avuka kubera impamvu runaka. Hari ukutumvikana kw'amatorero ariho. Iyo amatorero atanu, wenda mu gihugu hari amatorero atanu, iyo ayo matorero atanu hadashoboye kubaho imiyoborere myiza inyuze abene matorero, birangira ya matorero havuyemo abantu bajya gushinga andi. Ibyo bintu bigakomeza, ari nacyo nkubwira ngo n'aya matorero wumva ngo akomeye, wumva ngo za ADPR, ushobora kuzashiduka mu minsi iri imbere ameze nka cya kirondwe cyagumye ku nka, sibyo? Ahubwo noneho amatorero afite ubutumwa bwiza, amatorero afite n'ijambo ry'Imana, ushobora no kujya mukakira Kristo, ari n'amatorero ari no muri salo z'abantu, cyangwa se ukazasanga no muri Shirumuteto wahabonera agakiza kurenza kujya Nyarugenge. Kuko urugero, niba umuntu ashobora kujya mu rusengero rwawe abantu bakabyina kuva mu gitondo bakaza gushyiraho umwanya gusa wo gutura bagataha, ubusurumva umuntu niyinjira muri Shirumuteto ati Yesu ashimwe tutahimbazwe, ati Kristo n'umwami n'umukiza yarapfuye arazuka, umwizeye wakira kurimbuka, ati yewe urushye uremerewe, ati Yesu agiye kugaruka gutwara itorero, ati kandi mu gihe ataraza urupfu rurakwegereye, ati dore ijambo ry'Imana avuga ngo nimuze abarushye n'abaremerewe, dore yerekane kuko Imana yakunze abari mu isi, si iminota 5 gusa azavuga, akavuga ati niba wakiriye Kristo zamura ikiganza ngusengere. Aho hantu se ntuzasanga ari heza, umwuka wera akumva niho heza hari abavuga butumwa kurenza muri za nsengero z'ibitabashwa zubatswe n'amamiliyari. Niba urimo gucuruza Kenkayori Nyabugogo, umutima wawe niho uri, sibyo? Ni naho uraza kurara, ni naho umutima wawe uraza kurara, ni naho ejo uziriwa. None aba bashumba bari mu makenkayori ni byiza cyane, niba Kenkayori, ariko bishaka ko dukomeza ngewe Sibomana inza ngo nimba mvuze ko batakiri abashumba cyangwa batakiri abavuga butumwa, mpamagarire n'abantu kutaguma gufata aba bantu nk'abakozi b'Imana, babafate nk'abakristo bagenzi babo, nk'abakristo bagenzi babo. Kubera ko bahemukiye umushumba se wabahaye bizi neza niba barigeze bakorera Imana. Bivuga ngo nabajura Apotre Mignone yakiriye. Ntabwo ari abajura, n'abarusahuzi yakiriye abahanjuzi, yakiriye abantu bo bari kumubara. None we yababaragamo amavuta kugira ngo yongere toye ububyutse muri women, nawe bamubaramo igishoro. Nubu hari abandi bantu benshi tujya tugana akambwira ati umunsi Imana yantabaye nkajya kwa Mignone atayo nzahakura, ati ibi nzahita mbivamo, sibyo? Ubu nkanjye kuri YouTube Uwiteka nkoreye igitangaza, hahita mbona amafaranga y'igishoro, wongeye kumbona kuri YouTube, sibyo? Ntago simpari kuko mpakunda, mpari kugira ngo ndebe ko YouTube ku kwezi yama $100 nishyurira abana minerivare ngure n'agaceri niki, ariko simpakunda. Nabona ibihumbi 5 by'idolari cyangwa 10 najya kwicuriza butike. Mu gihe insengero zifunze, mu gihe ukiri mu biki nawe ugakora nk'abandi. Nge ntago nshumbye itorero. Pastor Mihanda se, sibyo? Ntago nshumbye itorero. Pastor Mihanda, ntabwo ngewe nshumbye itorero. Ni ry'icyubahiro se ufite? Nge si nshumbye itorero. None urindeze? Ndi umuvolontaire. Igihe cyose ubishatse wabivamo.
oya ntabwo nabivamo se bintwagerega umuntu ava mu bintu iyo byamushyuhanye ukaba wumva ushyushye nabivamo rega n'abantu baguye ko wa mwambaro byo wenda byamvamo rega n'uwo mwambaro baracyawambaye nese ubu nabivamo gute nese wowe byakuvamo bite nabivamo neza byakuvamo biteze ubwo none se urabona bitazamvamo ushingiye kugize ushingiye uzi imihanda ndayimara imyaka 10 bikindimo Imana nitantabara sibyo uwiteka wampamagaye sibyo mutabara umuntu w'Imana agenda atarandura agenda atabaza uwiteka wampamagaye akankura mu byaha kuko mfite ibihamya by'uko Imana yampamagaye pastor sibyo n'umurimo wose nagiye nkora nawukoze narawuhamagariwe nta muntu yigeze ndobanura nabaye umudiyakoni kuko nge buriya sinkunda ubuyobozi ni ibintu abantu banziho sinkunda kuyobora sinkunda buriya n'amagarade nge nkunda guca bugufi ariko kugira ngo nemere n'ubudiyakoni n'Imana yari ko nge nashobora kwemera ko pfukama ngo banshyire ubudiyakoni banshyire ibiganza ngo baye umudiyakoni ndabyibuka njye kuba umudiyakoni nari ndimo ntaha ahantu nkunda kunyura mpura na marayika saa 12 saa nimugoroba hagati ya saa 12 na saa 1 marayika turahura gutya afungura igikapu arambwira ati hagarara afungura igikapu ampereza imyenda nabonaga ari ya gisirikare ampereza n'imbunda arambwira ati rero iyo myenda tuguhaye ni umurimo mushya ugiye kurobanurirwa mu itorero ati iyo mbunda uhawe ni intwaro izagufasha kurwana kugira ngo uzarangize inshingano zo muhamagara akinsezeraho mbona niyambariye ibyo nambaye ndakomeza ndataha mu rugo ku cyumweru nagiye ku rusengero mwarimu arambwira ati twakurobanuriye ku umudiyakoni urabyemera inti ndabyemera kuko Imana yari yabimbwiye njya kuba mwarimu nge nigishaga do passage kuno nkora ivuga butumwa ry'ubushake njya kuba mwarimu ndabyibuka nari ndimo gusenga marayika araza ahagarara iruhande yanjye mbona hari igiti kinini nk'ibi biti by'imyembe cyangwa avoka noneho arambwira arankomanga ati reba hejuru mbona igiti kireze arakinyeganyeza akinyeganyeje imbuto zirahanuka arambwira turabona kino giti ko cyerera hano abashaka imbuto bakaza kuzitwara ati rero nawe wajya kuvuga ubutumwa uzenguruka ati ubu tuvugana tukurobanuriye umurimo wo kujya kuyobora urusengero akaba ariho ukorera umurimo abakeneye imbuto zawe barajya bagusanga ku itorero ntabwo uzongera kujya ugenda muri icyo cyumweru bw'umushumba paruwasi yampamagaye kuri paruwasi ampereza urwandiko arambwira ati rusoma urebe niba ubyemera ndabyemera Imana yari yabimbwiye njya kuba n'umupasitoro nabwo ndabyibuka nari ndimo senga ndangije amasengesho y'Imisiri marayika nsanga ahantu ndi gusengera mu mazi arambwira ati tukurobanuriye kuba umupasitoro genda witegure usige irange mu rugo utegure n'abantu uzatumira kuko tugiye gukora ibirori byo kukwimikira kuba umupasitoro njya kuba n'umuririmbyi naye nicaye mu mbuga sinzabyibagirwa ndi umusore mutoya marayika nsanga mu mbuga saa 9 arambwira ati reba hariya haruguru ngiye kubona mbona amasaka kandi hari umwero w'amasaka mbona umurimo w'amasaka urimo kugenda unyeganyega amasaka arimo kuririmba gloria arambwira ati tugenda aranjyana mu nanginjije mu masaka none nkigera mu masaka mbona nabantu bambaye ibyera nkabona umuntu imbere ari kutudirisha mvuye mwiyerekwa marayika arambwira ati tukurobanuriye kuba umuririmbyi bisobanuye ko rero nta murimo numwe nigeze nkora kuko sinabyemera sibyo sinabyemera kuko biriya bintu nta mafaranga abamo ndibihemba so Mana kunjyana mu bintu bitarimo n'igihumbi ni za stress gusa kunjyana mu bintu bitarimo n'igihumbi aho hasaba ijwi ry'Imana no kwerekwa nyine nkagenda nzi ko ibyo bintu Imana irabimemera kuko ndi umuntu utemera gukorera ubuntu ubu sinemera gukorera ubusa umugisha cyangwa ibihembo ibintu ni bibiri Imana igumugisha tugana ku musozo rero nibyo nakubwiraga nkubwira ni naha kuri iyi mihanda ni izo dolari 100 ariko Imana nitantabara ubusurabana ndahamara imyaka 10 bikindimo yego se 10 muri zashira YouTube ikiriho mbona yayagaye izabitakiriho YouTube ze muzayisika muzuko awamenye ibya Google baza cyarimo dusanga bari neza 10 kwashize 2 urumva 8 idasigaye ariko araba ari injyana mu ariko Uwiteka azaba ngana ku musozo ndashaka kubaza ikibazo kimwe cyane genda kubaza nk'umupastor kandi mfite itorero
hari intambara tujya tubona zituruka muri ADPR. ADPR ni itorero rinini ririmo abanyamanuza abakristo benshi harimo n'abakozi imana benshi, ariko tujya kubona tukabona ama YouTube benshi y'abakristo baturuka muri ADPR, tukabona n'abavugabutumwa baturuka muri ADPR bakora ibiganiro byandagaza itorero, kandi itorero ni umuryango, sibyo? Ugasanga bazanye ikintu bita ubusa, kwandagaza amakuru y'imbere, ugasanga babizanye hano, bigatuma abo nakwita abanyamahanga binjira bagasanga barungurutse. Wowe iyo urebye ibi bintu ubona bikwiye. Wageze mu Rwanda ryari? Muri 1994. Wageze mu Rwanda 94. Hari amakuru ushobora kuba udafite. Ntayo mfite. Ariko nabwo nari nkiri muto. Nko mu bice byabayemo intambara, abantu bari buze kutwumva baba nko mu bihugu bibamo intambara, Imana izakurinde kubona intambara. Hari uburyo intambara isakiza ahantu, none abantu bagahunga. Abantu bamara guhunga bakava mu makaritsiye yabo kubera agace karimwe amasasu, amabombe yisekura. Noneho rero bahunga bakajya mu mirenge irimo umutekano cyangwa mu makomine, noneho bakajya bagaruka gushaka ibyo kurya, babyita gufuya cyangwa gusahura. Noneho iyo ugeze no kuri butike yawe usanga nyine babomoye, kandi kubomora aba ari amahirwe kuko hari igihe udafite n'imfunguzo, udafite n'ipiki, noneho wasanga hari uwaturikije urugi, icyo gihe winjira muri butike yawe nawe ugasahura, kandi ibi nari ibyawe rero wabiranguye. Iyo ugeze mu rutoki rwawe utema igitoki n'undi atwara, iyo ugeze mu rugo rwawe ukinjiramo ugwana no gukuramo ibyo ushyira abana aho wahungiye kugira ngo urye. Izo aba ari ingaruka z'intambara. Muri ADPR rero habayemo intambara kandi ikomeye, abantu benshi baranahunga. Buri ushobora no gusanga ADPR ubu nta n'umukirisi gifite. Hari icyo bita, hari ibyo bita ngo ni abadeplace, ni impunzi zihungira mu gihugu, ku buryo abo mu majyaruguru bahungira mu majyepfo, mu majyepfo bagahungira iburasirazuba, hakaba ari nta muntu wambutse umupaka, ariko mu gihugu abantu barahunze. No muri ADPR rero ushobora gusanga nta n'umukirisitu bagifite, abakirisitu kubera intambara ziremereye zabayemo, abantu bakaba barahunze. Yego. Biriya bintu ubona rero ni nko gusahura. Umwe araza agatera kamera akavuga aragira ngo ariko yasahura, agavuga ko umuceri, ndakaza agavuga ibi kugira ngo asahure. Ibi bintu biri kuba nakavu. Niba uyu munsi bamushinja ubuhemu bwo ko yari amafaranga gushinja ku yindi, niba bamushinja ubusambanyi bw'abo yateye inda, ibi byose bamuvugaho, sibyo? Rero niba ari umwana niyicare, sibyo? Yicara ahanwe ahuguru. Ntabwo ikibazo ari uko minyoni byabakoreye, ahubwo bananiwe kurinda ibyo bagize gute bahawe. None bituma mwebwe muza mugasesengura ku migisha, nyine mugisesengura ku migisha yabahaye, none muhita mubona ko yabagushije, bivuga ko ayikuri kuzima ariko atayikuye kuzima. Oye, ibyo byikuzimu niho bivuze, kandi bivugwa ngo ajyana abantu ikuzimu. Amatitire yanyu y'ibiganiro mwakoze, ibyo ni ibivugwa, sibyo? Kandi murangerageze kuvuga ati uzavuga ababivuga. Nzavuga bavuga gara amatitire ibiganiro byayo. Amatitire ibiganiro araza. Minyoni natangiye mvuga ko ari umubyeyi. Ni umubyeyi n'ubundi. Sibyo? Kandi inda ibyara mweru na muhima. Nye twafasha abana babiri batandukanye. None reka nkubwire ikintu kiba kibabaje. Gende kubwira Minyoni. Bibiliya ibwira Abisiraheli. Irababwira ngo nuko aho igihugu mbajyana, Imana yari ikizi ko ngo ari igihugu ngo cy'amata n'ubuki. Irababwira ngo kandi ngo kera Seyire kikera ibintu byose. Imana ikababwira ngo nuko nimugerayo mukarya mugahaga, mukamara kurya, mu muntu habamo kurya no guhaga. Yego. Kandi iyo umuntu amaje kurya agahaga aribagirwa. Ariko aravuga ngo mukaba no mu mazu mutubatse. Imana irababwira ngo muzirinde. Noneho kutirinda kw'Abisiraheli, Imana ntiyabuze ubutabifata nko kuyihemukira. Muzirinde ntimuzahemukire Uwiteka wabakuye mu nzu ya Farawo. Impamvu rero navuze ngo bahemukiye Minyoni, wabakuye mu Imana yongereho. Imana reka nge sinzi niba ari nayo bakorera, nge simbizi.
bandeze abo ngabo uravuga Impindutse. sibyo Impindutse. noneho nanavugisha ukuri ariko n'igihe ngewe ngenda wenda nca n'ibintu inyuma nkikira ariko njye abankurikira baranzi hari igihe bigiramo hagati havugisha ukuri kuko babaye mu kiganeza havugisha ukuri twebwe iwacu icyo tutavuze nta kiba gihari ariko sishobora kwicara hano ngo mpamye ko Nyirapasika na Bernard ari abakozi b'Imana ibi sinanabihamya rwose ndanabihakanye naho ngaho urarengera ndabihakanye Nyirapasika urabihakana ate Nyirapasika ajya ku gatuta abwiriza ahantu hose abwiriza Nyirapasika uramuhora iki ndabihangeze hari icyo mpfa nawe ndabihakanye sibyo reka tubare ko ari ikiraka bari bagiye gutera kwa Minyoni icyo cyo ndacyemeranya nawe reka tubare ko ibyo bakoraga byose no muri ADPR hose bivuga ngo bari barimo bahiga bivuga ngo ntibagira ababyeyi sibyo ntabwo nge bari barimo bahiga kugira ngo barebe ko bafatisha ubuzima kuko ubuzima bamaje kufatisha Bernard ubuyoroye inkoko Nyirapasika ari gucuruza amashuka sibyo ubu niyo mpamvu ariko niyo mpamvu mufata Nyirapasika muzana Bernard kandi Bernard afite erega wimucya ntabwo nge turi kwa Minyoni twanavuye nge twe twageze muri gospel rusange uriya rwarorora inkoko korora inkoko se niba yarahawe ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi akayishyira mu mugongo ntabwo ari bibi natwe turi abahinzi bose ntabwo ari bibi ariko hari ikintu bita vocation umuhamagaro barawugurishije erega buriya reka nkubwire vuga iki kurimo ninde wabivuzera nizigira inshuti Michel biragoye uyu munsi ndi kubona abapasitori bari kumotara b'abamotari sibyo ndi kubona abapasitoro b'abanyonzi hari n'ababaye abanyonzi bafashe amagare bajya kunyonga Izayi yirukanye barabanyamihamagaro abapasitori bari bashumbye amatorero gushumbura kuba pasitoro no guhamagarwa biratandukanye urumva nyine uyu munsi ndimo kubona abapasitori barimo gucuruza nibyo ariko nyamara ijambo umushumba niba intama z'igihari ntabwo ushobora kumbwira ngo uyu muntu ngo yari umukozi w'Imana kuko ngewe niba nshobora kuza kuyobora akagari nkaza kuyobora akagari nkakayobora umwaka wa mbere 2 ngenda sevinga imyaka yamara kuba 10 nkabangize miliyoni 5 nkahita nakamiza indisponibility nkahita nandikira meya mubwira ko mpagaritse akazi ku mpamvu zanjye bwite nkahita njya kwicururiza imyaka inzozi zanjye ntabwo kwari ukuyobora akagari kwari ukugira ngo nshake igishoro n'indangiza nge kwikorera ibintu bijyanye na kariyeri yanjye ntabwo rero nshobora kujya kure yo kwemeza ko aba bavuga butumwa bamara kugera mu mafaranga bayabona amafaranga kamera nk'imvura iguye mu butaka bugahita buhishura imbuto z'ukuri zari zibitse mu butaka bwumishijwe n'izuba erega burya no kugira ngo umenye agakiza k'umuntu no kumenya ko umuntu akiri mu muhamagaro ntuzakangwe n'ubuzima yari arimo bw'ubutayu uzabanza umuha agafaranga gato gusa uzamureba icyo uvuze nicyo kuko niba uri mu nkoko sinzi ko umuntu azaguhamagara ngo umusengere izo nkoko ukeneye kuziha uzamusengera ariko objectif ari ukumukuramo ibiryo cyangwa imiti y'inkoko sibyo uzamusengera objectif ari ukumukuramo kugira ngo niba wayaranguriraga muri Kenya ujye Dubai sibyo reka abantu bafite ibintu byinshi banakora sibyo ubuse umuntu ntiyabona miliyoni 50 akaziguramo inzi kodeshwa iyo nza ikajya imuha 500 ku kwezi cyangwa 400 ayo mafaranga akamufasha gukomeza gukora umurimo yahamagariwe cyane rega hariho indi mirimo ariko hari imirimo ujyamo ikagusaba yuko uparika nakandi kantu ko buriya hari ahantu tujya buriya uzitonda urebe hari ahantu duhurira twese tumeze kimwe hari ahantu duhurira buriya ushobora kujya muri wese uri muri V8 ushobora kujya mu isoko uri muri V8 wagera ku isoko ukamanura ikirahuri bakakuzanira ibintu bashyiramo bishyura ariko ntiwajya muri wese uri muri V8 biragusaba kuyiparika
ukavamo ntiwajya muri dushe uri muri vewiti biragusaba ko n'imyenda uyikuramo sibyo no mu muhamagaro rero icyo twita ivugabutumwa hari ibintu niba dukomeje kuba abavugabutumwa tugakomeza kuba abashumba hari ibintu duparika niba ari ukubabara pase tukababara niba ari ugusonza kandi isi ya tugasonza none itemera kubabara ishaka kubabara icyerekana ko umuntu ari umukozi w'Imana nuko yashubijwe acuruza yorora afite amave ujya uwo ni umuco rega reka dutandukanye reka intambara wenda Imana nitabara ikarangira neza abantu bagasubira mu byabo twe twara abapasiteri tugasubira kuri za ntebe zacu abadiyakoni bagasubira mu byimbo byabo abaririmbyi bagasubira mu byicaro byabo abantu bose bakajya mu myanya yabo bagatangira gusana ibyagiye byangizwa n'intambara muzumva icyo kintu ariko ibyo byakora Imana muzumva icyo kintu kirangiye ariko ubundi biriya nugufuye hura na zigira inshuti kumva yarubiye wakubitana na kanaka wizera gukumva pa wakubitana n'ijwi ngo ry'abahanzi kumva ngo pa wagera ku mwarimu urora ati pa wagera kuri pasiteri kanaka ngo pa wagera ku muhanuzi ati ADPR yararangiye mbese umuhanuzi bita John ryanjye sinzi naho yagiye ati Dawidi ntaricara ku ntebe Dawidi ntaricara ku ntebe biriya rero ni isura y'intambara ni umusaruro w'urugamba rwashegeshe itorero ku buryo nyine harimo inkomere nyinshi none se reka nze nkubaza none se urabona umuvugizi wa ADPR yakwicara se ubona yahagarika bigakunda bira byose ntibyemewe n'amabwiriza ya ADPR kandi ababikora bajya ku ifunguro ryera baba no mu makorari bararirimba ariko umenye ko yashyizwe na RGB icyamushyiraho cyose ntago kiri ariko umenye ko ariko ni mu ntambara nyine mu ntambara abaho mu ntambara igihugu kirimo intambara kiyoborwa n'igisirikare none se ntago uzi ko mu ntambara igisirikare cyiza bareba umuntu uzi kuvuga cyane bakavuga bati tuguhaye komine buri kuyiyobora ariko ari igisirikare n'uri kiyoboye igisirikare cyakuvuga ati weho ubuyoboye komine teranya abaturage urumva teranya hamagara abaturage ukavuga ati kibakabye batihangana somana yabaye burugumeze kuki utihanganira bije batihanganira abo bantu babahaye wewe nta makuru ufite nayo mfite nari mfite ikibazo rega kandi urasubiza iwacu hari umutipe sibyo yagize gutya abakonse yatazi no gusoma no kwandika nanjye hari uwonsi yashyizwe azi gusoma yari burugumese urumva abakonse harandi yagize gutya ari burugumesitiri atazi gusoma noneho kandi urumva kandi bahita mubwira ati tangiza n'amashuri ahita abwira abana ati amashuri hari umuntu uri inyuma uyobora aravuga ati amashuri kuwa mbere azatangira abana batangire kujya kwiga umuntu wese washobora kwigisha nagende yigisha noneho ubwo uwize primaire mu wa kane akajya mu wa mbere kwigisha uko twize muri primaire twigishwa n'abarimu bagiye databukwe yari diregiteri w'ikigo cy'amashuri yari yarize na primaire nabo twigishwa n'abavangizi ariko ibyo byose urumva haba ariho gahunda yo gusubiza ibintu ku murongo noneho aba bose ubona muri ADPR nyirumuringa nasa bazatega ukuboko nuko ngo nizo ntambara no basohoka handi hawe ba nyira Pascal ba Bernard baturutse niyo bajya barahunze bajya gusagata bajya gusahura noneho yari burugumesira atazi gusoma diregiteri yagira gucya yamushyira nka raporo diregiteri w'ikigo cy'amashuri yamushyira raporo akarebamo kubera ko atazi gusoma ibipapuro agahita agira gute abimukubita mu maso bicenda byuzuze ntago byuzuye neza undi agataha twa tuntu twose yakoze yiruka akavuga ati burugumese aratubonye akadukosora neza ejo akajyana raporo ati ntureba no akareba ati ntureba noneho ko yuzuye agashyira mu biro ibyo ni byo rero biri kugenda bibera mu itorero ryacu. Pastor turakwakiriye. Murakoze cyane Imana ibahe jambo bita umwaga urarize umwaga ubundi babyita umwaga ubwo umuntu ugira umwaga ni umuntu babigenewe urumva abamwe bavuga umwaga abandi umwaga bitandukana ku isako umwaga ni ukurengera by'ubusambo yatwagira umugisha rero go kubana na Pastor kandi muramuzi muramukunda akunda kuvuga ibintu bigiye bikomeye ari seriye nta mikino azanamo
hari hashize iminsi myinshi tutabonana, duherukana ryari buriya? duherukana mu mazi y'Irurindo turi gusenga. Imana ishimwe cyane, warabyibushye cyane ariko. Oya buriya ni ibibazo. Ibibazo se birabyibushye. Ibibazo byinshi cyane. Bijyanye n'iki? Bijyanye n'ubuzima. Ubuzima se ko ari ahantu hose ariko bimeze. Ndakenye, ndashonje, hari ibintu byinshi bitandukanye. Nutangira kuvuga ko ukennye ushonje ntuba urituma bari gutera amabaye bavuga ngo nuko uri kuvuga abantu. Ntawe ndasaba. Nzigwariza. Uzirwariza. Hagize uguhereza. Ngo? Hagize uguha. Ntawe nsabye ariko. Ariko anaguhaye nabyo ni byiza. Oya ntawe nsabye. Gutanga bivuga iki? Gutanga bisobanura. Ntabwo ari ikitse niba ari byo tuje kwigisha. Oya byose ariko niba turabona atari byo kubaza. tuje kwigisha nta muntu utazi gutanga icyo ari cyo. Ariko hari abantu batazi gutanga ni ukuri. Hari abantu batazi gutanga bitewe nuko batabyirutse babona imiryango yabo. Tubwira abantu yuko hahirwa usabwa, hahirwa n'utanga. Kandi buriya iyo umuntu akurebye akakubwira ati wamaye, icyo cya mbere cyo nuko nta muntu usaba umwanzi we. Ariko buriya nanone umuntu agusaba kuko agukunda. Yego, ariko buriya nanone burya umuntu uhabwa umugisha n'utanga. Umuntu uhabwa umugisha n'utanga. Gutanga bizana umugisha birumvikana. Kubera ko burya iyo usaba ugatega ikiganza bakaguha uba uri umugaragu uguha. Ariko se buriya ntitwaye dukwiye kwikura muri ubwo bubata. Buriya ntabwo twabuvamo. Bibiliya ivuga yuko Yesu azarinda agaruka hariho abakene n'abakire. Nta ngambi isi ishobora gufata zatuma ab'isi bose bava mu bukene. Hari igice kiva mu bukene bigakunda, kandi nanone hari n'ababuvamo bakongera kuko ni kurube. Yagira hejuru akongera akamanuka akabasubiramo, hakaba hari uwabuvuyemo, bigenda bihora bimeze gutya. Kandi buri wese agira ibyo akenerega, nubwo mvuze ngo ndashonje, nshobora kuba ntafite ibiryo ariko mfite amahoro kandi usibye ko n'amafaranga cyangwa nk'abafite n'imyambaro, kuko nk'umwambaro umara ukwezi umwaka, umuntu burya ashobora kukugurira ishati akaguha n'umufuka w'umuceri kubera wenda abantu ufite mukawurya icyumweru, ariko ishati ubwo icyumweru iyo gishize uba usigaranye ubukene bw'ibiryo. Ikimyenda cyo kiba cyavuyeho. Bivuga ngo buriya hari ikintu gitangwa kizibukwa igihe kirekire n'igitagishira. Oya buriya ni Pastor, ni inyigisho ndende. Buriya umuntu uguhaye ibiryo akaguhereza ibiryo mu gihe ukiriho, burya mu bantu uzatuka uzinde gutuka umuntu akugaburiye, mu bantu uzasuzugura uzinde gusuzugura umuntu akugaburiye, kuko Imana izaguhana inshuro ebyiri. Kubera iki? Bya biryo aguhaye urabirya, noneho ni matsiyeri. Burya ni matsiyeri byinjira mu mubiri wawe, umubiri ukabiproduiza, ukagira imyanda ukuramo ukayijyana muri wese, ibindi bisigaye umubiri ukabigira mu ngirabuzima zawe, kuko ubwo weho igice cyawe cy'umubiri cyose gikoze mu rwunge rw'ibiryo wariye. Mama wawe yakubyaye ufite ibiro 3, uyu munsi ufite ibiro 80, 77 bikoze mu biryo. Muri ibyo biryo rero harimo ibyawe wihaye, harimo iby'abandi baguhaye. Ntushobora rero kwishongora ku bantu kandi abantu bari muri weho mu biryo baguhaye. Abantu bangaburiye bari muri njyewe, niyo nakwikaraga nkanabasuzugura. Buriya niyo mpamvu ngiyo ikintu cyihutirwa nkorera umuntu kumugaburira, kuko iyo mugaburiye mba ninjiye mu buzima bwe. Niyo waje ugenda wigira ko uyu mupasiteri ati ko mwigeze gusengana, twigeze kubona asenga, akaba ariho akora inkuru nk'umuhanuzi. Izi nkuru ni iz'aba yeretswe cyangwa nawe yarivanze n'andi mahanga? Kubera rero ndi mu gihe cyanjye ngira ibiganiro gihe ubwanjye nikoreshereza, bikaba n'abandi bakoresha, akaba n'ibyanjye ku giti cyanjye ngiye ntambutsa nkanjye bwite. Ndavuga rero nzamutumira aze muganirize, mubaze, kuko nkunda kurebana n'umuntu amaso ku maso. Ndavuga ndashaka kubaza, ese koko inkuru utangaza cyane cyane, ntabwo ndi bujye mu bya politike nubwo hari ukundi kuntu bavugaga, ariko ngiye ndinjira mu buryo bwa giprofeti, sibyo? Tugenda tubona uza ngo aba n'abagiye ikuzimu. Cyane cyane nabajwe ku kintu kivuga ngo ahantu bigeze gutangaza ko bavuga ko Nyirapasika bamujyanye ikuzimu, Minyoni yamutanzeho ibitambo. Ntabwo tuzatwegerera umutubarize uburyo Minyoni yatanzeho ibitambo y'abagore. Ariko nanjye bigeze kuvuga ko Minyoni yantanzeho ibitambo, ariko nubwo bitagaragaye cyane. Izi nkuru utangaza kandi ukaba uri seriye,
ku buryo umuntu wese uzumvise ahita avuga ati ibi bintu uyu mugabo avuze ni ukuri. Hakaba n'abandi tutajya twitaho nahoze mvuga nibwo mwabivuga muba mutanga komenti zipfuye buriya ziba zitwinjiriza zinahemba menshi. wowe ubwawe iyo witegereje ukareba nk'umugabo nk'ibi byo ku mbuga nkoranyambaga aya makuru yakura amakuru agendanye no kubona abantu bajya ikuzimu kana gatanzwe umuntu ikuzimu ugahagaruka bivuga uba wabyeretswe ikiganiro ko numva kirantera inyotara inywa nyine nyine ngwa usobanura ikiganiro kirantera inyota uvuze ku bice bibiri nka pasitoro nagakwiriye kuba nzwi ku biganiro bya gospel oya ntabwo icyo ari cyo mvuga kuri umunyarwanda nanjye nkora ibiganiro bigiye bitandukanye ababibaza agiye ntabwo ndimo ahubwo uburyo ubona mu mbone zawe hari dukora ibiganiro mu buryo butatu yego hari amakuru dutangaza ajyanye n'ibiriho n'abantu byose babona ayo kenshi tuyatangaza ngo abantu bayamenye noneho kandi tunacuruza birumvikana hari andi makuru dutangaza y'ibyo umwuka wera yaduhishuriye sibyo ari byo twita ubuhanuzi cyangwa guhishurirwa hari icya gatatu hari nicyo twita gusesengura aho dusesengura ibiriho tukabivugaho byagakwiriye kumera gutya byamera gutya byabaye gutya icyo gihe iyo dusesengura dufata akantu gato ku byabaye none se ukira urakoze noneho tugasesengura reka duhere mu gusesengura kuko hari igihe dusesengura reka tubanze mu gusesengura kuko hari igihe umuntu asesengura abantu bakaza bavuga ngo aka kari agace sibyo kandi aka gace ntabwo mvise ikiganiro cyose kuki ugasesenguye ese aka kantu nubwo kaba ari agace ntigashobora kuba kari amasegonda 30 ariko kagatwika iyo dusesengura ntabwo dusesengura agace dusesengura ikiganiro urugero uravuze uti minyoni sibyo agikuzimu ibyo bintu ntekereza ko nta muntu hari ababivuga bakavuga ngo hari nk'ikiganiro Presile ejo bundi yakoze uretse ko yagikuyeho azana umuntu watangaga ubuhamya ko ngo yari umukristo kwa minyoni amutangaho igitambo urumva iyo nkuru dushobora kuyisesenguraho dushobora kuvuga ngo umuvugabutumwa witwa Nyirapasika yego Aposo Minyoni yamuhaye imodoka sibyo Pastor Bernard Aposo Minyoni yamuhaye imodoka amwubakira inzu ugasanga aba bantu babiri Minyoni abakoreshejeho miliyoni 100 tugasubira inyuma tukavuga ngo ese ibi bintu byakorewe muri Noble Family Church no muri Women Foundation ni intego zabo buri muvuga butumwa wese ibi bintu barabimuha tukabanza ubwo tugasesengura tukavuga se kuki sibo Mana yagiyeyo ntabibone este ko kanaka yagiyeyo akabibona kanaka na kanaka tukaza gusanga umubare munini w'abavuga butumwa wenda bagiyeyo bavuye muri ADPR barabibonye ubwo tukavuga ngo n'abatarabibona ubwo bari ku rutonde ubwo turi gusesengura tukavuga ngo se ko tutabona muri Noble Family Church biturisho bihamagarira abakiristo gushyiramo amafaranga kugira ngo babone amafaranga yo gukemura ibi bibazo aho Aposo Minyoni yaba afite uruganda wenda rwa matora cyangwa rukora fanta ashobora gukuramo income kugira ngo ashobore gusavayivinga izi ntego ze zo gufata neza abakozi b'Imana wenda twe nk'abasesenguzi tugasanga mu Rwanda nta kampani yihariye twaba tuzi ya Minyoni cyo nicyo bita gutera imetero urakoze rero none ureka nkomeze none udatuma bicika urakomeza buri mundi nibyo wakoze cyo nicyo bita gutera imetero urakoze rero gutera imetero urafashije ni ikintu nashakaga sibyo uricaye ibyo byose uyu munsi wowe wavuye muri ADPR oya ntabwo navuye usengera muri etore ngiye nsengera muri ADPR wagarutsemo se meruka tugaruka ntabwo nigeze mvamo pasitoro bavuga pasitoro nge ndi pasitoro kuvuga rero ko navuye muri ADPR ndi ku rutonde rwa pasitoro muri ADPR nta rwandiko rwasohotse rumagarika nta niba ruwi nsaba ibisobanuro reka nkubwire nta baruwa kuva muri 97
ngiye muri ADP nta baruwa ndabona insabye yewe ndi mu bantu bemeza ko uri umushumba kuko wanyeretse n'itoro rushumbye hariya irurindo ariko itoro wari rushumbye ntago ryari ADPR ni Pentecote natwe turaba Pentecote reka ndiho ndashaka kujya ngwibarize kuki Women Foundation cyangwa Noble Family Church ni reka ngo ni itoro rigari sibyo ritakiri kuri rwa rwego batera uduseke tujye tumenya iterambere aho rigeze sibyo badatera uduseke nka bya bisanduka byo muri ADPR bya bisanduka kubera none sari Women Foundation na ADPR rigari cyane nibi itoro ryaba rifite abakristo benshi ntabwo turebera ku bakristo turarebera uburyo oya ahubwo ntabwo twavuga ngo ni rigari ahubwo ni itorero rifite organisation iyo organisation yabo n'imiyoborere niyo mpamvu mu yandi matorero nibyo nshobora kukwereka nakubwiye ngo ndashaka dusengurukana kandi ariko uze kwibuka ko n'imodoka ya padiri ubisigaye iva mu misanzu kuva mu miryango remezo kuva mu miryango remezo bakazamuka bari kugura padiri reka twikomereze se waruzi ko no muri Gaturika hari ituro rijya kwa papa hari ituro rya papa ibyo ntago mwarimu biza ariko ndabizi ko paruwase abakristo bagura imodoka ya padiri sibyo ikaba kuri paruwase bivuga rero ngo ahantu hose bifite uburyo abantu baroruganisha ibintu byabo muri Women rero bagira igice cya sociale sibyo igice cya sociale bakagira n'ibindi bikorwa bagira ibikorwa byabo ariko noneho Apostle gifite umugisha we Apostle yahawe umugisha sibyo uyu mugisha rero wa apotre yahawe nuwe ariko hakaba n'abandi ba pastor duhereye muri ADPR bagenerwa imishahara sibyo bahabwa imishahara niyo mpamvu bafite umushahara niyo mpamvu bagiye kubahagarika ngo bagende sibyo bibi intambara basakuza bagataka wabyumvise kubera ko bafite amakredi bafashe ariko bakaruko bayishyura ariko Apotre Mignoni afite umugisha we afite uwitore ushobora kugenera bari iyo rero yageneye imodoka nyirapasika aba yamublessinze mu mugisha Imana agize gute yamuhaye uriya n'umugore wahiriwe mu gihugu sibyo ashatse kukuremera utuzu tungahe yatuguha sibyo arabe yumva mubyeyi erega twanda namukunda buriya urumva iriya mubyeyi ndanamukunda kandi rega kubwira pastor kuko turi mu gihugu kidatanga tarahura kandi kuyanga ubuzima bwanjye nawe gihe cyawe n'ikije bari abantu rero baba baravuye muri ADPR bagahindurwa ubuzima muri Women sibyo navuga ngo ni chance bagize sibyo nundi nawe azayigira ariko kuba yahawe umugisha kuba nta giturisho twabonye hariya ntabwo bivuze ko agikuzimu ntabwo nge navuze ngo agikuzimu uko gusesengura rega njyewe erega nuko ndoguye urandoguye nge navuze ko ndi kwiterera imetero kugira ngo nirebere kandi iyo dutera imetero sibyo duba dufite intego ebyiri ni ukugira ngo dukore abantu ku maso sibyo indi ntego ya kabiri aba ari ukugira ngo n'abantu runaka bagire ibindi bintu bavuga abantu baza kuvuga kuri iyo nkuru mwateme imetero oya kubyo barebesha nkawe se ubwo ndubivuze nyine uburyo ba blessinga n'uburyo ari organisation ubwo se tutateye imetero nuri umupapa se tutaye imetero n'ubyumva sibyo noneho tugakomeza tukavuga tuti ibintu barabibonye hanyuma rero yaho nyirapasi kaboneye imodoka akabonera inzu agahindurirwa ubuzima Pastor Bernard agahindurirwa ubuzima Pastor Kanaka agahindurirwa ubuzima muvuga butumwa Kanaka kabohindurirwa ubuzima tugeta tureba kuva uwo munsi kugeza uyu munsi tugasanga ubuzima bwabo noneho bwo mu buryo bw'umwuka bwagiye bugenda burushaho kujya habi noneho tukibaza tukavuga tuti ese aba bantu ibi bintu uyu mushumba yabahaye ntibyababereye umutwaro wagiye ukabata mu rwabayanga kandi bibaho urabizi ko umwana w'ikirara yari ameze neza ariko amaje kugabana kugira ngo bimujyane mu bukire byamugejeje mu kizu cy'ingurube ajya kuragira ingurube mutavuga mu kantu nyine ibi tuba tuvuga tujya duhumura Mignoni kugira ngo agire n'ubundi butumwa urumva aba bantu ajya n'abahamagara hamagare ba nyirapasika ba Pastor Bernard bashyira hana bicaze ababwira ati mwari mufite amakuru meza nanjye muri kugenda erega buriya nge naranabivuze ko
ko aba bavuga butumwa bano ba Berenari bano ba Nyirapasika n'abandi bavuga butumwa bose baciye hari muri Noble Family Church bakanahakura umugisha Imana ikanasoza amasezerano yabo navuze ko ari abahemu bahemukiye Mignone bashobora kubatana muhemukiye kujya reka maze nkubwira aha bataramuhemukiye ubwo twavuga ko imigisha Mignone abaha ihindura abantu babi oya tega amatwi mbanze nkubwire reka tugane kuri iki kintu kuri abantu babiri utanzeho urugero Berenari na Nyirapasika ntabwo yigeze yideklara muri Women nako muri Noble Family Church sibyo ntabwo yideklara ari umukristo muri ADPR ariko akaba muri Women Foundation nk'umushyitsi ariko Berenari we yari deklaraye sibyo kugeza uyu munsi ntabwo bufate Nyirapasika ngo umufate niyo mpamvu uretse bw'indogoya niyo mpamvu Nyirapasika yahawe imodoka ni umugisha abona n'ubugishoro ni umugisha ahubwo ntabwo bahemukiye Apotre Mignone ahubwo Nyirapasika kuba uyu munsi yarazamutse akaba arahindura ubuzima mu gice cy'umwuka sinzi aho uhera uvuga ngo mu gice cy'umwuka yaraguye niba ari wacuruza arabona umwanya wo kujya gusenga se wo kujya ariko bamutubiye kujya kubwiriza aragenda abwiriza nuvuga ngo uyu muntu wahawe umugisha yamara guhabwa umugisha yarangiza ntiyongere kuzamura igice cy'umwuka niwe bihemu ku Mana Imana yakoresheje Apotre Mignone amuhesha umugisha aramuzamura amufata akaboko amukuraho yarari ava mu cyaraza mu mujyi kuba atarongeye ngo azamure ubuzima bwe bwo mu mwuka yaba ari ikibazo cye n'Imana kuruta Apotre Mignone kaze kuri Berenari yaje nk'umupastor ava muri Noble Family Church ari deklara ariko ingeso banyeza amatwi ingeso ze sibyo zishobora kutanyurana zinyurana n'umushumba we sibyo amukora amakosa ntabwo ntinya kubivuga Berenari sibyo amukora amakosa ko byose byagiye bigaragara ariko igihe yamaze avuga Apotre Mignone mu kanwa ubwiza bwa Apotre Mignone ntiyarinze icyubahiro Apotre Mignone yamuhaye ngo akirinde sibyo none yisanga umuyobozi we wamubonyeho amubonyeho ikosa sibyo ibyo ashinjwa byose murabyumva amuhamagara nk'umubyeyi aramuyicaza nk'umubyeyi aranamuhagarika nk'umubyeyi uko yahagaritse Berenari ntabwo ari ko yahagarika ntabwo ari ko yahagarika Nyirapasika afite itorero rye yadresse uko bizi wa mubyeyi we hari umuntu waba umushumba w'itorero ngo kuko avuye muri kaminuza ariko niko amategeko y'igihugu nyine nta mategeko y'intambara sibyo n'amategeko y'intambara intambara zabereyemo umuntu avuye muri kaminuza nawe urabizi nyine ariko amategeko ari uvuga ya leta niko avuga ko itorero igomba kuberwa n'umurangije kwiga akarangiza kwiga kaminuza akajya kwiga teoloji ikibazo cyabaye intambara zabaye muri ADPR nizo zatumye leta izana izo igira gute izana ibyo ifata ibyo byemezo itumizana abantu baza kwibura reka tubitega amaso kandi kanyuma kuki abantu bose bo muri ADPR bavamo babona ko nyirabayazana y'ibintu bibi n'abagikuzimu n'abakora ibintu bibi ari amatora ya born again yabavutse ubwa kabiri born again amatora y'abavutse ubwa kabiri usanga keshi icyo kintu ari cyo kintu kiza ukabona amatorero aya matora twita y'inzato bita amacaci sibyo ugasanga umuhanuzi wese uje nugize wese aza ageze muri cyo kandi akantu wavuze nagukunze rwose Imana imujugu umugisha hari akantu wavuze kuko bano bantu aza afite ikintu washaka yamara kukibona arongera akagwa wa mwuka w'Imana agahunga kuko uyu muntu aza agahanura kandi ryatora wasenya naryo akarijyamo ejo biri tugasanga yategaga igitambaro nta kigitega ahubwo yatangiye kujya afata umusatsi we wa naturel akawukuza akawuzirika akawubohamo inweri akagaruka yateyemo erega weho urabanza ukareba ukavuga uti nukubera iki aya matora ari kuvuka hari impamvu amatorero avuka ntabwo amatorero ari ikintu abantu bapfa kubyara ngo babone abantu Imana igumugisha ndanyuzwe ubwo ikiganiro cy'umpaye kandi nari amatsiko nari mfite ndayashize kuko ibyo nabazaga
wambwiye ko musesengura ibiriho n'ibyo mubona aho abantu bahabwa umugisha ariko ntibibuka aho wavuye. Cya kabiri, cyangwa se n'Imana yabateretse yabahaye igikundiro gishobora gutuma wa muntu agukunda akakugeza ahantu, ko umuntu wese ageraho agira umuvana ahantu akamugeza ahandi. Rero umururumba dufite muri uyu murimo twitwaza icyo turi cyo kugira ngo dusahure tubare abandi, nabyo ntabwo ari umuco mwiza. Urakoze, duharanire rero kugira ngo tubwirize ubutumwa bw'abantu kugira ngo bahinduke, kandi ubona umuntu yicaye kuri kamera asesengura ikintu akivuga, jya umenya ko hari impamvu, hari n'ibyo agomba gusobanura.